kirisita yakozwe abavandimwe twinjiye mu cyumweru gitagatifu abakurambere bakiriziyo baravuga bati icyumweru gitagatifu ni igihe cy'iminsi itandatu kingana nyine na ya minsi itandatu imana iremyeho byose batiriye icyumweru gitagatifu ni imana yongera kurema bikishije mu mubabaro n’izuka kabyinnyi Nyagasani Yezu kirisitu impande igahindura ubuzima bwacu igahindura ibyo ari byo byose ikabiha isura nshya ikabiha n'imyumvire mishya kandi niko bimeze muri iki cyumweru gitanga dutangiye tuzazirikana igitabo cy'umuhanzi za imitwe itubwira indirimbo cyangwa se ibisigo cyangwa se ibitekerezo by'umugaragu w'imana ubabara uyu munsi wa mbere turahasanga isomo mu mutwamirongo ntabwo ari umuhambo wabizayinyine rimwe kugeza kuri karindwi indirimbo ya mbere wo w'imana wabara aho umugara w'imana wabara mu by'ukuri bamutwereka batubwira ko ari uko imana yabishatse ni imana ubwo yamwitoreye imushyiraho umubaro wayo kugira ngo agende afite gahunda yo kubyutsa ukwemera imana guhura ubumwe mu bantu ukabona n'abongabo banegekaye nk'abandi nyine yafumbaye yicumbeka ariko yenda kuzima rwa rubingo ruhungabanywa n'umuyaga rwenda guhirima urabona hariho abantu nyine babona nk'abantu wenda bagenda bagendagaho mu kwemera ukabona bashyize ku ruhande cyangwa se umuntu ntoki gerageza gutekereza ku mwana ukuntu havuga turiho gukemera kuri ntigufashe no yeza ahangaha ho umuhanuzi uzayi nkahumurikiyemo na ruhu y'imana aravuga ngo n'urwo rubingo ruhungabana cyangwa se iyo fumba ryicumbeka ariko hari ikara rwose rigenda rizima ko gahunda y'umugara yohereje ariyo kumubyutsa mu byutsi izo mbaraga n'ubwo bushobozi yarahamagawe rero uwo mugaragu w'imana ubabara kugira ngo no mu bitotezo hazakomeze gahunda y'imana ariyo yo gukora ku buryo ukuri kw'imana n'ubutabera ngo bikwira ku isi yose ya n'imana uyu mugaragu w'imana ubabara abahanga batubabyumvikana kuko ko uzi nka w'imana baba batubwira ubundi dushushanya umuryango w'imana isi rwose ariko muri iyi mitwe uko ari ine aho tumusanga bigaragara ko ari umuntu umwe ku bakirisitu twebwe dukwiye dusirikane ko uwo mugara w'imana ari yezu iesukirisiti bw'inyine kuko nawe aje ari umugaragu w'imana guhera mu ntangiriro abakirisitu byose mubona uko baryumvaga ariko tuzirikane ko noneho byanditswe mu muntu nacyo twita izayi wa kabiri ya mitwe yitwa nyine imitwe yo guhozwa ariko urabona niba ari igihe cya kera ni ubuhanuzi kuko bugomba kuzuzwa ariko ntabwo ari uko babyumvaga ubuhanuzi bwo buzurijwe muri nyagasani ni heza kirisitu ariko burya ku rundi ruhande rwuzurizwa no ku bantu bose bamanira ukuri bamanira urukundo bamanira ubutabera kuko umugaragu w'imana ubabara ntibujya nawe wakwishyiramo igihe cyose wabazwa n'akarengane ukababazwa no kugira nabi ukababazwa n'urugomo ukabazwa no kubona abantu bahimbazwa cyangwa bakishimira no kugira nabi cyangwa se ukababazwa no kubona nk'abantu bahutaza umuntu wenyine kubera ko mutemera kimwe cyangwa se adafite ukwemera gukomeye cyangwa se wenda ko atanemera n'ukubona nyiri wenyine umuntu ashobora guhutsa kubera iyo mpamvu niko hakaba n'abandi nyine bahutazwa kubera ko bamaniranye ukuri n'ubutabera uyu ni umugaraguimana iri kimwe rishya njye tugane ku munsi mukuru wa pasika ni nicyo kwibaza ese ngewe agahinda kundi cyangwa kabaro kundi cyangwa ibyago by'undi numva nanjye bimbabaje ku byo nagira icyo nkora kugira ngo byago by'undi mubukuremo cyangwa birahita nkavuga ntange ndabifite birakure ibyo nibyawe nanjye nibereye mu byansi cyangwa wenda rero nawe urabona nk'umuntu uryoha ukavuga utyawe nawe bimugezeho ibyo biramureba ntabwo nari nzi ko nashobora kubabara none bimugezeho ibyo rero ni ukubura ubugaragu bw'imana kuko iyiheze iyo magambo ntashobora kuyakora umugaragu w'imana wabara rero turongera kuza kumusanga noneho mu mivanshile yo hano iyi minsi niho tuzirikana uko nyine iminsi ya nyuma ya yezu iki kimweru cya nyuma cya yezu muri iyi si agenda agana mu by'ukuri mu itangwa rye ku musaraba yohani cumi na kabiri rimwe kugeza kuri cumi na rimwe baratubwira isigwa ry'amavuta y'igiciro kiremereye cyane cyangwa se isigwa ry'umubavu ku birenge bya yezu ngo hari hasigaye iminsi itandatu twibukireho ko muri ibirayi ni gatandatu bivuga ikituzuye icagase ikeneye kuzuzwa urabona ko icyuzuye kikaba ari karindwi ntukabye birumvikanisha ko yazari yari yarazuhuwe na kirisitu mu bapfuye cyangwa yaramushubije mu bantu bazima ariko ni ukubiha kuryozi ukarya ihari ryuzuye ryari ricagase ryari ericagase kuko yazari amaherezo yiyongeye gupfa izuka ryuzuye nyakuri ni irya kirisitu uko atadutse asubira muri uwo mubiri wacu wagenewe gupfa ahubwo azutsinjira mu buzima bwiteka igikorwa heza iyo yakoze n'ubwo bwose cyari gikomeye cyo za arazaro ariko ni gatandatu nyine ntabwo ntabwo cyuzuye kizuzwa na kirisitu ubwe uzaduka mu bapfuye cyakora uba wari wateguwe gukoreranya agasani heza kirisitu umunsi mukuru noneho ukaba ngo uwo munsi ukaba nimugoroba ku munsi wa gatandatu nimugoroba nta gushidikanya ko umwanditsi atekereza igitambo cya misa intumwa zakoraga buri gihe cyose ku wa mbere wa wa wisabato kandi ku mugoroba ni ukuboko cy'umweru ni mugoroba kuko ibi byanditswe nyuma cyane tujye tubyibuka aha tubwira rero ko mu by'ukuri abavandimwe mu ntangiriro bahuraga bagamije gusangira ibyiza bagamije gusangira nyagasani ubuje utugana cyangwa se watwitangiye muri icyo gihe rero ngo na za ru yicaye aho ngaho nyine ari mubatumiwe nawe n'umubiri w'umubari kwishimirwa kubera ko ny'umubari yari yarasubiye gusubira mu bantu umushiki we mukuru marita ari we uhereza nk'uko bisanzwe noneho ngo we mariya we aragenda nyine afata wa mubavu igiciro kiremereye cyane kiremereye cyane bonako ngo awuswa ku birenge bya yezu umuco wa Kiyahudi ubundi umushyitsi w'imena bamuswaga umubavu mu mutwe ntiwawushyira ku birenge uwari ufite uburenganzira bwo gushyira umubavu ku birenge by'umugabo yagomba kuba ari umugore we cyangwa se akaba ari umwana we w'umukobwa bivuga ngo undi wundi wabikora ati uriya mugore ugiye kumena umubavu ku birenge bya yezu ibi ni bike niho bamwiharira bavuga nyine bati uriya mugore Mariya nta wundi ni Mariya madalena ariko ibyo ngibyo amateka kigaragaje ko rwose abo ba Mariya batandukanye ariko niho munsi yari aba ko ari maria madalena nabo nta kosa baba bakoze ibyo mitekerereze yombi yombi iriho muri kiriziya ubwo rero ngo ku rero maria amena uwo mubavu igiciro cyemereye ku birenge bya yezu birahita bitugarura hahandi ko nyine yezu nawe ubwe yogeje ibirenge by'intumwa ze yabakorera igikorwa cy’umugaragu w'umugabo yigize yicishije bugufi areba kandi anabakora igikorwa cyangwa nk'icy'uwo mugore nyine ugaragaza urukundo mu byukuri kumena amavuta y'igiciro cyemereye ku birenge bya yezu kwerekana urukundo rusendereye urukundo rusendereye atari urwo maria maria afite wenyine ahubwo urukundo rusendereye ubu kirisitu bwazanye urukundo rusendereye inkuru nziza yazanye zirikare nyine ko maze kubivuga haruguru uko byibutsa nyine isangira ry'abavani nk'abakirisitu mu ntangiriro ni nayo mpamvu bahita batwenyine ko uwo mubavu uhita ukwira inzu yose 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 igakwirwa n'iyo mpumuro nziza iyo mpumuro nziza birashushanya na none hahandi heza akora igitangaza cyo guhindura amazi divayi maze ngo abari aho bose bagashobora kunywa bagasigara banibaza uko byagenze izuka rya kirisitu ryazanye impumuro nziza muri iyi si igomba gukwira ahantu hose abakurambere bakiziyeho baravugaga ngo izuka rya kirisitu ryatumye ubwenge bw'imana ubwenge bw'imana bukwira ku isi hose bukwira ku isi hose ubone urebeho mutagatifu niho ukora mutatifa hera muya kabiri y'abanyakorente ku mutwe wa kabiri umurongo wa cumi na gatanu akatubwira ati kandi koko imbere y'imana turi impumuro nziza ya kirisite urwagati mu barokorwa no mu bacibwa wowe nanjye turi impumuro nziza ya kirisite uriya muhango uriya mugore akora ku birenge bya yezu mu by'ukuri birashushanyijeho icyorezo kuri krisite ari cyo kuri twebwe nicyo tugomba kuba cyo muri iyi si guhinduka impumuro nziza ya krisite rwagati mu barokorwa no mu bacibwa umukrisite yumve ko ari impumuro nziza ya krisite amagambo yawe aba ariyo gutanga impumuro nziza ya krisite aho unyuze utange impumuro nziza ya krisite n'uwo uri mu bandi wahumurire ubukirisite uvuga ngo iyo mpumuro ikwira mu nzu hose niba abakirisite bashoboye kumva agaciro bafite imbere y'imana n'ibyo bahawe nabo bagombye kunyuraho banyuze hose bakagenda bahasiga impumuro ya kirisite tekereza waba ngo n'urutsinga ku izina rya Yezu kirisite kandi ari umukirisite agatinya gukora ikimenyetso cy'umusaraba kandi ari umukirisite ngo kubera ko ari mu bandi ngo batamureba cyangwa batamuseka tekereza waba mukirisite ugira amagambo mu munwa we waba mukirisite udahumura kirisite iyo mpumuro nziza ya kirisite iyo tugomba gusa mu ntangiriro z'iki cyumweru kugira ngo uko tugenda turushaho kwegera izuka rye dutangire tuzuke gahoro gahoro tuva mu bibi tugana mu byiza twirinde kuba nka yuda yuda wenyine kubera ko yari umutima wenyine uko umeze kuriya wari umeze aho kugira ngo abone agaciro k'igikorwa uriya mugore akoreye ku birenge bya yezu nvangwa ariko ngo uriya amafaranga rwose apfuye ubusa ngo uriya mbona upfuwe ariko nk'amafaranga menshi agafasha abakene kubera gukunda bakene se niba wenda bavanga ariko rwose ngo buriya ngo ngo uriya amatora atanga mu kiliziya ngo hameze ko adafite n'abana bajya mu ishuri yego ho kose nshyigikiye bwa busambo bw'abajya gukirira ku bantu bakiri bugufi babaka ibya mirenge ariko gushyigikira umuryango wawe kiliziya burya wagombye no kuvuguta ariko harya ubundi ibyiza by'imana byose nk'ibikura muri uyu muryango ntibuteye ndashobora kwitangira cyangwa se gufasha uyu muryango ndimo ariko noneho ntibirenze iyo ugiye twubaka za kiriziya z'imana twavuga ati mbega ingoro nziza yewe wubatswe n'imbaraga z'abantu abantu bari kukwe barayubaka ntacyo dushobora kubona twitura urukundo rw'imana ntacyo ntacyo niyo mpamvu nyine dutatifu tomasi wakwinena tubwiye ngo ibyo ushaka rwose wimareyo ibyo ubasha wimareyo koko nta ntabwo ushobora kubona ukuntu wishimira imana ibyiza yaguhaye ariko ni buri byo ushoboye ubikorere abana bayo cyangwa se ubikorere umuryango wayo mu ntangiriro ziki cyumweru kimweru gitagata ifu ntibese tubabagara guhimana twemerewe hose iyo mpumuro ya kirisitu maze tugende duhindura abandi kubera iyo mpumuro y'ubutungane iturimo imana ibaha umugisha